Uvira byifashe bite, bimeze bite kugira ngo tubyinjiranemo neza, kugira ngo twinjirane mu mujyi wa Uvira rero, kuko hano bafitiye ama operation atandukanye tujye kwinjirana hano mu mujyi wa Uvira, kugira ngo tuyinjiranemo neza, twinjire ku ngingo ya Uvira. Mumfashe tubigenze gutya, abantu bagera kuri 400 muri hano, mumfashe tuzamure like byibura zigere ku ijana, like tuzizamure zigere ku ijana. Mumfashe buri muntu uri hano wese nankandire kuri like tuzizamure zigere ku ijana, nkandira kuri like zigere ku ijana, zinkandireho tuzizamure zigere ku ijana, hanyuma twinjire nguhereze amakuru idonido, nguhereze amakuru utari abantu benshi mutari muzi mu mujyi wa Uvira. Niyo mpamvu hano rwose nazanye ikaye irimo operation yose uko iteguye. Ku bantu bari kuri YouTube, iyi kaye irimo operation yose uko yakabaye y'umujyi wa Uvira ndetse n'ibindi bice byose tugiye kugarukamo. Mumfashe rero like, ndashaka gutangira kwinjira muri operation zigeze ku ijana, tuyinjiremo neza. Mufite ubushobozi bwo kubikora, mufite ubushobozi bwo kuzirenza, mufite ubushobozi bwo kuzikora. Abantu mwese muri hano mukande kuri like zizamuke zigere ku ijana, ubundi mbinjize muri operation. Mbinjize muri operation. Kanda like izamuke. Yego, ndimo ndabona mugenda mubikora, ubwo murazizamura nizishaka zirenge n'ijana. Reka rero twinjire muri operation, twinjiremo neza, twinjire mu mujyi wa Uvira. Bimeze bite kugeza ubu muri kano kanya? Amakuru hari nuko umujyi wa Uvira, ingabo cyangwa se intare za Sarambwe nkuko abenshi bakunze kuzita, ubu muntu yavuga ko byibura ku kigero cya 90% uyu mujyi urimo kurebwa n'intare za Sarambwe, cyangwa se uri kurebwa na M23. Uti byifashe bite rero kugeza amaginga yangaya? Uruhande rwa M23 nirwo rufite mu biganza igice cyose, cyangwa se umujyi wa M23. Kugeza muri kano kanya M23 niyo irimo kureberera M23, ariko noneho ntago iri kuyireberera mu buryo bwa infantry cyangwa mu buryo bwo hasi, ahubwo ikirere cyose cya Uvira M23 iragifite. Kugeza ubu nta ndege, nta drone, nta gitero icyo ari cyo cyose cyo mu kirere gishobora kwinjira mu mujyi wa Uvira uko cyaba kimeze kose. Uko cyaba kimeze kose, M23 niyo irimo iragenzura iki gice. Hanyuma nkuko twababwiye, kugira ngo wumve ko noneho ibintu bya Uvira byafashe indi ntera, bamwe mu bayobozi batandukanye, cyane cyane ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, babaga muri uyu mujyi wa Uvira, ndetse na bamwe mu basirikare bakomeye bahise bahungira i Bujumbura. Nyuma yo guhungira i Bujumbura, kandi nyuma yo kujya i Bujumbura, na bamwe mu bayobozi bari barinangiye barasigaye hano mu mujyi wa Uvira, barirukanka cyangwa se bose bamaze guhunga. Harabari barihagazeho bagitegereje cyangwa se bagisigaye muri uyu mujyi, bavuga ngo ibintu birasubira mu buryo, ariko nabo bamaze kubona ko amazi atakiri yandi, barimo baragira gute, barasubira, barimo bongeye guhungira mu Burundi. Kugeza ubu rero muri kano kanya, bamwe mu bayobozi nyine bamaze guhunga, ndetse n'igisirikare cya FARDC abenshi bamaze kwisubirira mu mashyamba, dore ko kugeza ubu ngubu abenshi bamaze kwerekeza mu bice birimo Makobora, Swima ndetse na Baraka, niho bamaze kugira gute kwerekeza bahungira. N'abayobozi bari barasigaye barihagazeho bamaze kongera gute guhunga. Ubu rero umujyi wa Uvira ikirimo nuko ubujura bwongeye kwaguka, cyangwa se bwongeye kwagura abashoboye, kubera abantu barimo guhunga. Abashoboye ubwo ndavuga barimo Wazarendo, barimo barongera kugira gute gutwara ibintu by'abaturage, barimo barongera kugira gute, barimo barongera kwiba. Kugeza ubu rero kuva AFC23 yagenzura iki gice cya Uvira, uruhande rw'igihugu cy'u Burundi narwo ruri mu kaga, kubera ko Mercadadaye Airport, cyangwa se ikibuga cy'indege cya Mercadadaye cy'Ibujumbura, nacyo kiri mu kaga cyangwa se kiri mu mage, kuko ntabwo M23 muri kano kanya iri kuborohera. Amakuru avuga ko nubundi ishobora kuba nacyo iri kukigenzura. Ibi rero binatuma ku ruhande rw'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo
urabizi ko mu minsi ishize nibo bari bateye ibitero muri Kabunambo. M23 iza kuza kuhabakura cyangwa se iza kuza kubirukana, imaze kubirukana baragenda. Ubu rero intwaro zirimo za B21 cyangwa se M21 zo ku ruhande rwa coalition zikaba zamaze kongera gushingwa cyangwa se kujya ahitwa Kiliba. Gusa umuntu yakibaza ngo kubera iki ko tuzi ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo isanzwe ifite ikibuga cy'indege cya Kisangani, ikagira ikibuga cy'indege cya Kindu, ikagira ikibuga cy'indege cya Karemi. Ibibuga by'indege nibyo byari bisanzwe byifashishwa mu kurwana cyangwa se mu guhangana na M23, yaba ari ibitero bya drone byahaturukaga ndetse n'indege zitandukanye. Uba makuru hari rero nuko nyuma yo kubona yuko umujyi wa Uvira kujyamo cyangwa se kugumamo bitagishoboka cyangwa bigoranye kubera ko M23 iwufite, Kinshasa yamaze kujya ku gitutu cyo kuba iri kohereza abandi basirikare batandukanye i Bujumbura, bakaba bari kuza bakoresheje ikibuga cy'indege cya Bujumbura kubera ko ibi bibuga by'indege ngira cya Kisangani M23 iherutse kugiteraho irasa ububiko bwa za drone ndetse ishegesha ahahagurukirizwaga drone, ishegesha kandi bimwe mu bikoresho byari biri kuri iki kibuga cy'indege. Niyo mpamvu iki kibuga cy'indege kitari gukoreshwa. Ikibuga cy'indege cya Karemi nacyo bivugwa ko cyangwa amakuru ahari avuga ko kitizewe cyangwa se nta mutekano hari kubera ko bafite ubwoba bw'uko M23 nacyo yaba yarakinjiriye. Ni nako kandi ikibuga cy'indege cya Kindu nacyo kubera ko bavuga ko systeme yabo yaguye hasi cyangwa se yashatinze down kubera ko ubu ngubu ku ruhande rwa FARDC cyangwa se ku ruhande rw'abashinzwe kwigenzura batayifiteho access 100%. Ngira ngo ibi ngibi murabizi. M23 mu minsi ishize twabagejeje operation y'uburyo ikibuga cy'indege cya Amerika ndadaye M23 yaba yarakinjiriye ndetse bagira amakenga cyangwa se biza kurangira amakenga agize icyabyara, aho haje kuba ihagarikwa ry'ingendo z'indege zimwe na zimwe hano kuri kibuga cy'indege cya Amerika ndadaye. Bagirwa inama n'igihugu cy'Ububirigi kuzana systeme nshyashya y'Abarusiya, akaba ariyo bakontroleresha iki kibuga cy'indege ndetse baranayizana, bakaba bari bamaze iminsi bari kuyesara kugira kubera ko iyo bari bamaze igihe kinini batayigenzura cyangwa se batayifiteho access. Bivuga ko M23 yaba yari yaramaze kuyinjira cyangwa se kuyijyamo. Ubu rero Kinshasa ikaba yashyizweho igitutu cyo kwirukana kandi ingabo zose ziri muri iki gihugu. Ubwo iyo tuvuga ingabo raza turebe ninde washyizeho igitutu. Ubwo bimwe mu byo bumvikanye cyangwa se mu basezerano ubwo yaba yarahawe Kisekedi cyangwa se ku ruhande rwa leta ya Kongo ubwo baheruka i Washington, bivuga ko yategetswe kwirukana ingabo zirimo iz'u Burundi, ingabo zirimo iza Tanzania, ingabo zirimo izangora, ingabo zirimo abacancuro ndetse n'ibindi n'abandi bose n'abarwanyi bose bari hano muri iki gihugu. Gusa ariko nubwo bimeze gutya ntibikuye ko hari amakuru ko ingabo zangora cyangwa abasirikare bangora benshi muri iki gitondo bamaze kugera mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'abandi basirikare bakomeye bari kunyuzwa mu gihugu cy'u Burundi kugira ngo barebe ko basova cyangwa se basevinga umujyi wa Uvira, kuko barabona ko wamaze kugira gute kujya mu mazi abira. Ibi rero biranahura nuko kugeza ubu ngubu uruhande rwa Kisekedi military bases cyangwa se ibirindiro bya gisirikare byinshi ntago bari kubishingira cyangwa se base militaire ntago bari kuzishingira muri hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubu ibikorwa byinshi by'igisirikare cyangwa se igisirikare cyinshi bari kugishingira mu gihugu cy'u Burundi kubera ko ariho bashaka kugira gute bashaka kwinjirira, ndetse barashaka no kongera ngo kurasa Kamanyora kubera ko izi B21 n'ubundi murabizi ko arizo zigeze kurasa Kamanyora. Ubu barimo barazishyiraho cyangwa se barimo barabishyiraho. Ibi rero binavuze ko bari gukusanya cyangwa se bari kwisuganya uburyo bakongera kuza kugaba ibitero muri Plaine de Ruzizi, ariko bakavuga ko noneho bagomba kugaba ibitero muri Plaine de Ruzizi mu buryo bwihuse bikagera i Bukavu, aho nyine M23 yagize gute n'ubundi ifite cyangwa se ibi bice ifite. M23 rero murabizi yagiye yinjirira ikibuga cy'indege cyangwa se yagiye yinjirira igihugu cy'u Burundi igihe kinini. Hano operation twagiye tuzigarukaho, ntago ari ngombwa ko twongera kuzigarukaho, ibi murabyibuka. Ubu rero kugeza muri aya masaha
ikibuga cy'indege ibibuga by'indege bitandukanye byifashishwaga n'uruhande cyangwa se na koalisiyo ya leta bikaba biri kugira gute biri gushyirwa mu kaga. Ibi rero biranahura no kuba ku ruhande rw'abanyamurenge cyane cyane ku ruhande rw'abanyamurenge nabo bagenda bavuga ko ingabo z'u Burundi bazihanije cyangwa se bihanangirije ingabo z'u Burundi, bavuga ko nta uzabakura yaba ari mu bice urabizi ko abantu benshi bagiye bavanwa hano muri Uvira cyangwa se bagiye bakurikiramo M23 yaba ari Minembwe, murabizi ko harimo ibice byinshi bitandukanye by'abanyamurenge ari nabo aba bantu benshi batagetinga. Ngira ngo wumvise nk'aya majwi ubwo amajwi ariko afite na video nk'aya majwi mvuko ubutumwa bahereza igisirikare cy'u Burundi. Tangarije abarundi bose badukurikiranye ko mudafite kudukora muri Minembwe, icyo ngicyo mugende mu kibagiro. Turi tayari kubarasa mu gitondo na nimugoroba bavugutira umuri wabo umuti wa Tanzania iyo birirwa bakina gusa ariko tacho bashoboye abo birirwa bakanga ngo twaranani tunanirwa gute ngira ngo urabyumva. Abarundi barababwira bati murabizi ko twebwe turimo turabavugutira umuti, ati kandi umuti turi kubavugutira muzagira gute muzawunywa. Ati rero abatanzania bo murabaha ubuhe butumwa? Ati ubutumwa tubaha mugende ndetse n'abatanzania babwire ko nubundi bo arabo kuza kwirwa bagira gute bajuta gusa. Ngira ngo kandi ku rundi ruhande umva andi majwi. Tunapanda kabisa, tunapanda kufuatilia adui. Kwenye adui anaelekea ngambo ya Ruhesha, ngambo ya Biziba. Bon, hapa kabisa tuko na shuka kabisa, tuko na ingia kwenye adui anaelekea. Ndio vile kasona na basore yetu wale. Ndio hapo kabisa. Ndio hapo kabisa. Na waona ni wazalendo wale kabisa, tunaingia. Tunapanda direct kabisa. Paka kabisa force kabisa. Kuna nguvu. Hakuna kurudia nyuma. Nadhani ndio hapo kabisa naona. Iyi video bayinshyiriremo iyo bayinshyiriremo iyi hanyuma mbabwire aba bazalendo muri kumva bidoga uko byaje kubarangirira. Iyo yinshyiriremo urebe buryo ki aba bagabo cyangwa se aba bazalendo wumve ibyo bavuga n'uburyo bidogaga, ndetse nze mbabwire icyaje kubabaho hano muri Biziba uko bari bazamutse bishoye inkungugu uko byaje kubarangirana. Murabumva barimo ubwo kubanga mu gihe bari kwishyiramo, ngira ngo mwumve abo kuri FM. Tunapanda kufuatilia adui. Ati turimo turazamuka turi kujya kureba adui. Ati adui yerekeje Ruhesha hano Biziba. Hapa kabisa tuko na shuka kabisa, tuko na ingia kwenye adui. Ati turimo turamanuka tujya kureba adui ahari. Ndio hapo kabisa. Ati murababona abasore ngabo. Ati ngabo barimo baramanuka. Bazalendo wale kabisa tunaingia. Ati ngabo bazalendo turinjiye, ati turagiye direct kabisa force kabisa. Kuna nguvu. Ati abasirikare bafite ingufu. Ati nta mpamvu yo gusubira inyuma. Ati ngabo urababona. Ati hano turi ni Biziba. Ati ngibyo ngabo ko bari barimo bagenda hano muri Biziba. Hano muri Biziba nubundi niho izi wazalendo zari ziri kwikarakasiriza cyangwa se zari ziri kugaragariza cyangwa se zari ziri kwikarakasiriza zivuga ati turazamutse tugiye kureba haduyi. Ubwo haduyi baba bavuga ni mama 23 niyo haduyi baba bavuga. Ariko aba bagabo uko bazamutse gutya bagarutse bashowe inkungugu
cyangwa se birukankanwe ku buryo bagarutse kibuno mpamaguru, bagaruka batareba imbere n'inyuma, kubera ko ibyababaye hano muri Biziba nagahombera munwa. Ajya bavuga gahombera munwa cyangwa nagahoma munwa. Nagahoma munwa. Bari bazamutse biyangaje, ariko uko bagarutse nta kamaramaza. Ibi rero bihita binakwereka buryo ki impamvu ngira ngo murabona babasirikare abo nibo bageneraga ubutumwa igihugu cy'u Burundi, bababwira abo kuri YouTube murimo murabibona. Barundi tubabwire mwebwe Barundi, nta mwanya mufite, ntimuteze kudukura mu minembwe, nta n'ikindi gice cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muteze kudukuramo, kuko aha muri si wanyu. Ariko abantu mwateshutse di like ziracyari nya, kandi turabantu bagera kuri 700. Like ziracyari nkeya. Mumfashe rwose, mumfashe. Iyo muri kubikora nanjye mbabwira amakuru, mbashakira amakuru, mbagezaho amakuru numva nishimye. Mumfashe rwose, mwongere muzamure kuri like. Niba uri hano utarakanda kuri like, fasha uyikandeho. Dore rero abo ni babazarendo bazamukaga, abantu bari kuri YouTube murimo murabibona. Ngaba bazarendo ukuntu bazamukaga nyine bikarakasanga bavuga ati turazamutse. Ariko icyabaviriyemo bashowe inkungugu, bashowe inkungugu. Uko bamanutse niko bagarutse. Bagezeyo bakozeho basanga bagomba gukina n'amazi kuko umuriro wurotse. Ngira ngo mu bisi ishize twabagejejeho umuzarendo wisindiye arimo akora imyitozo avuga ko ari ugiye kurwana na mama 23. Noneho banshyiriraho undi w'umukobwa, banshyiraho undi w'umudamu mumurebe. Namwe mundebere iki gisirikare, umbwire se iki gisirikare cyakugezayo. Mundebere, mumfashe. Umuntu uri hano utarakanda like na mumfashe rwose, my dear friend, I beg you please, kanda kuri like, kanda kuri like. Banshyirireho uriya muzarendo w'umudamu. Urebe nawe ujye undebera uburyo ki bantu baba kurandebe nk'uyu mwana w'umukobwa, nimba ari n'umukobwa, nimba ari n'umumama, nimba ari n'umudamu, koko iki gisirikare aracyishimiye. Banshyirireho, banyishyirireho rwose murebe. Birero nubundi hano yaba ari muri Minembwe, yaba ari mu ruhande, mu mpande zitandukanye, yaba ari muri Minembwe ndetse n'ahandi, urugamba rwo cyangwa se kurwana biracyakomeje. Dore abantu bari kuri YouTube nguwo undebera uwo muntu ugiye kurwana na M23. Sasa nani ngambo za mwili kusikia esedo mu mwili. Joka dole. Mundebere. Joka dole. Na bota. Ukolia muke. Ukolia muke. Ngira ngo mwamubonye. Ibi rero biranahura no kuba n'uruhande rwa FRDC rukomeje kujijisha, icyo twakita nko kujijisha abaturage. Bakomeje kujijisha abakongomani. Bakomeje kujya mu cyeragati. Ubwo rero ngira ngo ingingo ya Uvira yo twaba tuyirekeye aho ngaho. Gusa Uvira M23 irimo irayirebesha amaso yose, cyangwa se irimo irayirebesha uburyo bwose, kuko ni ikibazo cy'igihe gusa ikayinjiramo. Uvira tuyivuyemo, twinjira kuri iyi nkuru, cyangwa se twinjire mu binyoma, ku kinyoma kugeza muri kano kanya. Uruhande rwa FRDC rwongeye gusohora muri iyi minsi. Ubwo turimo turagenda turebera hamwe amakuru aba yaragiye aba muri weekend, tutabagejejeho kuwa gatanu no kuwa gatandatu. FRDC ivuga ko ubwo n'indi ngingo twagezeho, ivuga ko